Ibyo bintu rero bikaba ingenzi cyane ku gitsina gabo, kuko igitsina gabo kugira ngo gifate umurego kizajya genda ihegeranya ihegeranya kandi yongere iki, yongere bwa buryo bwa. Hello, hello my shining people, welcome and welcome back to my channel. Muri video uyu munsi tugiye kuvuga ku kirungo kiboneka mu bikoni hafi ya byose byo kuri iyi si. Ni ikirungo kigura amafaranga make, kiboneka ahantu hafi ya hose ku isi, navuga ko ari hose ku isi. Ibikoni bitarimo tungurusumu, tangawizi, I'm sorry, tangawizi na tungurusumu ndabyitiranya cyane, reka mvuge ginger. Ibikoni bitarimo ginger hano ku isi ni ibikoni bice cyane. Please, mbere yuko dutangira reka nkwisabire, niba utarakora subscribe ukanda subscribe, naho hasi ku kantu k'umutuku kanditseho subscribe ukande notification kugira ngo video nzajya nshyiriraho ijye kugeraho ku gihe udatinze kuyibona. So dukomeze rero, ginger ni ikirungo kiboneka byoroshye. Tugiye kurebera hamwe rero ibintu ginger yakora ku buzima bw'imibonano mpuzabitsina. Ginger rero ifite akamaro kenshi ku mubiri w'umuntu, kubera ko yongera ubudahangarwa bw'umubiri, ituma iroza, yoza umubiri wose igakuramo ya myanda idakenewe, ibyo twakwita nka detox, yoza umubiri. Ikindi iri refreshing mind na brain yacu, igatuma ugira ibitekerezo n'ubwonko bubiri fresh, ugatekereza neza, ga stress kakagabanuka. Kandi tuzi neza ko kugira ngo ukore kiriya gikorwa nuko uba ufite fresh mind, nta ga stress, umeze neza mu mutwe. Ginger rero ibyo bintu irabikora. Ikindi kintu ginger ikora, ituma amaraso atembera neza mu mubiri. Ibyo bintu rero bikaba ingenzi cyane ku gitsina gabo, kuko igitsina gabo kugira ngo gifate umurego cyangwa kigire bwa bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, nuko amaraso aba ari gutemberamo neza. Bavuga ko amaraso ari nayo ahagarika igitsina cy'umugabo. Ginger rero mu bintu bituma igitsina cy'umugabo gihagarara kandi kikamara igihe kinini. Niba ari wa mugabo urangiza vuba, ufite ibibazo byo kurangiza vuba, humura, igisubizo kirahari cyabonetse, ngo hari nabo bitorohera kugira ubwo bushake. Iki ni igisubizo, uyu ni umuti ginger yishyire mu buzima bwawe, icyo kibazo ntabwo kizongera kukubaho ukundi, kirakemutse, umuti ni ginger. Ikindi kintu ginger rero ikora, yongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina hose ku bagore no ku bagabo. So rero ku bagore nano ni ikintu ginger ikora. Ginger yongera ubushyuhe mu mubiri, isusurutsa umubiri, igatuma umubiri ugira akantu k'agashyuhe. Noneho na hariya hepfo South Africa, iyo hari agashyuhe nyine ku gitsina gore, birafasha cyane kugira ngo imibonano mpuzabitsina igende neza. Iragenda igashira ubushyuhe hariya hepfo, kandi ikagira ikintu cyo kuhegeranya, hakegerana wa muntu wenda uvuga ati ni umudamu hepfo hariya haratandukanye. Ginger ikora ako kazi, iragenda igasquizinga hari hasi, igasa nk'ihegeranya, niba hari haratandukanye hakagenda hegerana hegerana. Ugukoresha ginger kenshi uzabona itandukanirizo, uzagenda ubyumva, izajya igenda ihegeranya ihegeranya kandi yongera iki, yongere bwa buryo bwayo kubera bwa bushyuhe no kwegerana na bwa bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ginger iba yaguha. So rero reka nkwereka ukuntu wategura ginger kugira ngo uyinywe kugirire imimaro, nakubwiye nkwereke n'ukuntu wakoresha ginger, ngumiza nkubwira n'ibindi bintu bitandukanye ginger yagukorera. Tugiye kurebera hamwe rero ukuntu wategura ya ginger yacu. Urakenera ginger yogeje neza, dukenere nk'ikiko kimwe cya ginger irapye, irapye neza iseye. Ndafata lape hano, fate n'akantu ko kwirapiramo gahagije. Noneho turape ginger yacu dukoresheje ya myanya ya mwaene. Niba ufite za ginger zindi zitari iyi, uzi ko igira ahangaha hanini, ikagira ahakurikiyeho, ikagira na gato cyane, wakoresha aha mwaene. Turarapa ginger yacu ku buryo iba irapye cyane yoroshye. Ginger rero uretse no kugukorera ibyo bintu twavuze haruguru bijyanye n'imibonano mpuzabitsina,
ifite imimaro myinshi myinshi cyane ku buzima. Ni kwa gutera ibuye rimwe rikica inyoni nyinshi. Urarapa jinja yawe ku buryo ivamo utuntu duto cyane, ku buryo amazi uri bushyiremo amazi akabasha gukura kwivanga na ya jinja yawe neza. Murabyumva rero, jinja uretse ko no kuba ikirungo cyo mu cyayi cyangwa mu biryo, iragenda ikaba n'ikirungo muri kiriya gikorwa cy'abakuze cy'ababyemerewe. Tangira uyikoreshe urebe, utangire urebe itandukanirizo ry'ubu ngubu na mbere utarakoresha jinja, uzahita ubona itandukanirizo. Ibi ndi kubibwira abo bireba, abemerewe gukora iki gikorwa nyine abantu bakuze babyemerewe nibo bireba bazagerageza ibi bintu. Nyuma yo kurapa jinja yacu, ikindi turakenera ni igikombe cy'amazi yabize yatuye. Noneho dusuke muri jinja yacu. Ndafata na za zindi zaheze hano muri rape, nzikuremo neza nifashishije ya mazi. Jinja yacu ivange mu mazi ashyushye yabize, ikiyiko kimwe gishyize mu gikombe cy'amazi. Uravanga, noneho upfundikire jinja yawe igihe kingana nk'iminota 30 kugira ngo ya jinja yawe igende yihuze neza na ya mazi ushyizemo, ubashe gufata intungamubiri zayo zose nta kintu na kimwe utakaje. Tugiye gutegereza iminota 30 dukomeze turebe ikindi kintu kimwe wongeramo, tube n'ukuntu wayifata. So ntugiye kure, komeza urebe video kugeza irangiye. Twapfundikiye tangawizi yacu rero, iminota 30 irashize tuyishyize mu mazi ashyushye. Tugiye gufata ya tangawizi yacu. Ukeneye n'ikintu uri buyishyiremo, ukeneye kunyweramo tangawizi yawe. Yivanze n'amazi neza. Noneho turakenera n'akayungirizo, of course, ko kuyungurura tangawizi yacu. Tuyungurure neza tangawizi yacu. Tumaze kuyungurura ya tangawizi yacu mu kirahuri cyangwa se ikindi uri buyinyweremo, cyaba ikirahuri cyaba agacupa cyaba itasi, turashyiramo ikiyiko cy'ubuki. Urakenera ubuki muri natireri, bwa buki butavanzemo ibintu, umwe bita ngo ni ubunyarwanda, nibwo buki bw'ingirakamaro. Dushyizemo ikiyiko kimwe cy'ubuki, tuvange neza ya tangawizi yacu. Intungamubiri zose zatangwe zangaha turazifite. Noneho ndaje nkwere ku buryo wakoresha iki kinyobwa cyawe kugira ngo kibashe kugukorera umuti. Nka kuriya twatangiye tubivuga, uravanga ikinyobwa cyawe neza. Ikinyobwa cyacu cyatangawizi kirabonetse, ni ukugisa. Ukuntu wayifata rero, tangawizi yawe urayifata mbere y'iminota 30 kuhura n'umupatina wawe, mbere y'iminota 30 ko muhura cyangwa se umupatina wawe mushobora kuba mutabana, wenda avuga ati ni umugabo wanjye, umugore wanjye, tubonana muri weekend, wenda akora ahandi hantu, si mubana buri gihe, gifate
umwitegure kuko ukwifata buri munsi iragumiza igakora mu mubiri wawe ibiri no gukora ibindi bitandukanye. Ushobora rero kuba uri n'umukobwa avuga uti nge nta mugabo mfite ibisi bindeba cyangwa se umuhungu musore ibi birakureba. Iyi tangawizi kuyifata uwo waba uri we wese iragufasha, iragutegura ukazajya kugera kiriya gihe umeze neza. Ni ikinyobwa kiri refreshing, kiragenda kikagufasha, gikora ibintu byinshi mu mubiri, ariko icy'ingenzi cyari icyo. So, ongera tangawizi mu buzima bwawe, uhinduke umwami cyangwa umwami kazi we muri kiriya gikorwa. Ikinyobwa cya tangawizi it's a game changer, gishyire mu buzima bwawe, bigerageze, ntacyo bizagutwara, ni ibintu biri natireri, bigerageze. Bizahita bigukorera kandi uzambwira. Kugerageza ntacyo byagutwara, ntacyo byenda kugutwara, kiri natireri, kirakora n'ibindi byinshi mu buzima bwawe. So giha amahirwe ugerageze uzambwira. Cheers. Mfite iyindi tipu, ibintu byiza bya tangawizi. Tangawizi ikindi kintu cyiza cyiza cyane ikora, igabanya isesemi. Kwa kundi umuntu abyuka yumva afite agasesemi atameze neza, bibyawe ndi bita ngo ni morning sickness, bikunda kuba ku badamu batwite, tangawizi bikoraho cyane. Ariko ku mudamu utwite ni ukwitondera tangawizi cyane, kuko tangawizi nyinshi ishobora gutuma yakwihutisha ibise, igatuma ushobora kugira ibyago. Mbere yo gukoresha tangawizi niba utwite, wabanza ukabaza muganga wawe akaguha ikigero cya tangawizi wakoresha. Ikindi kintu tangawizi, niba uri wa muntu ujya ku rugendo ukagira agaseseme ugiye kugenda, nakubwira ngo banza unywe tangawizi, wayinywa mu cyayi, wayinywa muri ubu buryo, banza unywe tangawizi niba ugiye ku rugendo. Tangawizi irakurinda ka gaseseme, ugenda umeze neza, ugera aho ujya amahoro, nta kibazo cy'iseseme ugeze. So mwakoze cyane gukurikirana video y'umunsi. Video y'umunsi yari ingiyi. Nibagirwa gukanda like niba kunze video, mbwira muri comments ko wayibonye. Twongere muri video y'ubutaha. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Bye bye.